Ndoli Jean Claude. Na Teos TV. Ubushize rero urabizi yuko nari nababwiye ko twe twababwiye abadukurikiranye kuri TikTok yuko twahekenye urwembe ruhinduka ifu, ndetse tuza kwandika urupapuro rwiyandikaho amagambo, ndetse ni byinshi dukorana n'umuntu twamugira umushwi. Ubu rero ibi bishyimbo murabibona hano ni bine. Ibi bishyimbo bine ngiye kubimira bihinguke mu kiganza. Ndabimira bihinguke mu kiganza cyanjye nk'uko mubireba ari bine. Byashoboka se? Birashoboka. Ufata igishyimbo kimwe, ugafata n'ikindi, iki kimwe ukagishyira hano ku munwa, n'iki ukagishyira ku munwa. Ubwo ni bibiri. Hasigaye ibishyimbo bibiri hano. Biriya bibiri ufata kimwe, murabibona, ukagishyira aha, ugafata n'iki ukagishyira aha. Ubwo bibaye bine. Warangiza ugakubita ku mutwe, ibi bishyimbo bibiri byo ku munwa ukabikuraho ukabishyira hano. Ibi bibiri byasigaye, baguette magique, le grande puissance, kuda kuda simisiere 0024 macho ni wazi, uhita ubimira, ukabimira. Bigaca mu kaboko bigahinguka hano mu kiganza. Ibyo bintu se birashoboka? Ibyo bintu birashoboka? Bya bishyimbo uko ari bine bigahita bihinguka mu kiganza. Ndoli Jean Claude na Teos TV, ariko uranyemeje rwose. Murakoze cyane.